Mani. Agahu. Komera komera. Umwanya wa. Komera cyane. Iminsi myinshi. Iminsi myinshi mwa. Ariko se ko ndeba uri kugenda ubyimba byimba, uri kurya ibiki noneho? Dore ukuntu kuguru kw'inkoko. Iyi ni ifiriti. Iri ni karoni. Ni ukuvuga ngo wagutora bakakudunda hasi inyama hariya zajya ukwazo, ifiriti ukwayo. Na mayoneze. Nabyo se murabirya. Abanyamujyi mubaho neza. Mani we, none se amakuru y'iminsi? Sha mwara nyine nabirenze ni kwa kundi. Tumaze igihe tudahura. Iyo durukana cyagiye Cya gihe mu kabari ko kwa Korode. Turimo twica icyaka. Reka nkondo nka niba batazurira mu kabari gusa. Si wa mugani, ibyo tuba turimo ni ibikira. Ntabwo ari sawa. Tugomba gushaka ukuntu duhindura ibintu. Ariko cyagiye byari sawa kabisa. Yesu ko mwara ko mutarwemse sana. Oya njyewe ndimo kujya kureba ku murima ukuntu bimeze. Ugiye ku murima? Nuko tuba duhuye nyine nk'umuntu w'inshuti magara nkabwene. Nuko nguko. Wowe se ugiye ko ndeba nawe uta. Nanjye nyine nenge kwa mutipe Kazungu. Hari agatelefone yambwiye ngo afite. Nashaka kujya kureba. Okay. Kagereyo mu murima. Ariko shabwa abanye ibiryo. Oya ariko rero nawe ariko ndabona. Kwibere wagira ngo uronsa. Sara. Mani we, uri hehe ko narinji wawe nkasanga udahari? Akwa kigoryi we, iwanjye hano utambajije. Simari uje iwanjye ute? Ntabwo ikibazo ari ukuzi wawe, ahubwo uri hehe ko ariyo mpamvu nari nguhamagaye ngo menye aho uherereye. Urambaza undi kanajya ndiwe naje kukureba. Nakubuze. Icyo mpfa nawe rero, weho waje iwanjye ari nduguhaye uburenganzira bwo kunzira mu rugo. Kandi mani reka nkubwire, ibyo bintu wihaye byo kuzajya ucunga nawe ukikata iwanjye. Ntabwo nkushira amakenga mbikubwire. Mbese kibiri ikirayi ntabwo kinizera n'abantu. Wowe uri ni wawe urotwa n'umunwa gusa ngo ntushira amakenga. Wowe wagiye iwanjye umpamagaye. Umva nkubwize ukuri kandi nagusobanurire. Nako reka nkwereke. Aratinyuka akajya iwanjye nariyo. Nanjye iwe ndahari. Kanjye kubonana nawe sasa. Unyereka iki? Allo? Uranankubye. Mana we. Gahunda kwica ntabwo nabyemera. Oya iwanjye. Utonde, utonde mwa. Uvuye gukora iki wanjye? Uvuye gukora iki? Kukureba. Ngongirene. Ngongirene. Ama iwanjye Mani ntabwo nkubwire. Ntabwo nkwizera. Ejo bundi witapyeyo. Uyu munsi buri gihe kujya uza kundeba ntahari. Hanyuma wowe. Njyewe se ko nanje kukureba. Agaho. Iki turaziranye mwana. Iki. Turaziranye se njyewe wari wasanga iwawe. Ariko njyewe uvuye. Si wewe nashakaga se? Si wewe nashakaga. Ushaka ute? Ma ibintu bitanu biteranya abagabo nibi. Bora nkubwire mwana. Biteranya abagabo nibi. Mu rugo rwanjye. Bora abagabo. Bora abagabo. Bakibazo nk'abagabo. Kandi ibintu birya mva nkubwire. Umva nkubwire. Mwana reka nakudusha imbaraga nanjye nagushika buri utazakina nanjye. Wowe utazakina. Utazakina nanjye mwana. Ura nanjye nagushika. Uretse gato. Uretse ngiye fatana icyaha, ngiye fatana igihanga byihare. Iki se? Ufatana igihanga. Bana n'akaboko. Bana n'akaboko. Tonde. Nitonde. Bana n'akaboko. Ibi ni ibiki? Ibiheze. Ibi ni ibiki? Ibiheze. Ni agakingirizo. Uyu ni umuceri. Ni agakingirizo. Urikurisha se? Urabindisha se nkande. Ava nkubwire mwa. Ha, buretse. Buretse. Iki mbere iki? Buretse sha. Ngo rurya abandi rutiretse. Ibi ni ibiki numvishe wowe? Ibi ni ibiki? Bira. Ibi ni ibiki numvishe sha? Ibi ni iki numvishe iwanjye? Aha! Kavuna umuheto. Kavuna umuheto. Nagushyitse. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Nizazi ni zawe, ni zawe, ni zawe. Zanjye ngo iziriya. Iziriya. Zivuye he? Aha. Zivuye. Urambona rero, reka nkubwire. Mu rugo rwanjye ujyanayo ubukingirizo gukora iki? Icyo ari kujya gukora umurwayi ni iki? Twavuye ko nta nzitiramubu tugira. Twavuye Nyine ko umva nyine. Oya, uretse. Aka ngaka jyawe na Tungahe ubundi? Tungahe? Oya, nyine umva nyine. Utu twose. Si utu twose. Oya, Si utu nyine twose. umva nyine. Si utu twose. Urabona nyine nk'umugabo mugenzi Ni wanjye. kimwe kwa kimwe. Oya. Ni kimwe kwa kimwe mwana. Ako jyewe aka ngaka Oya, wijya mu bindi, nta bindi. Oya, nta bundi busobanuro. Ni nkakiri umwana w'umupira ariko. Aramaze. Ni kimwe kwa kimwe. Si kimwe kwa kimwe. Si dutatu kwa dutatu. Okay, noneho reka nkuve hejuru. Umugore wanjye nimba umukunda, genda umutware. Ariko nanjye uwawe umumpe. Ni kimwe kwa kimwe. Ujye witora, ntukajye ukina. Niba umukunda, genda umujyane. Ni kimwe kwa kimwe. Nanjye uwawe umumpe. Wahise yakwemera wakiga ukuntu uri kibi. Okay. Impamvu yanjye Oya, yakwemera. Impamvu yanjye nazo utu tuntu ni biswi nari njyanye iwawe. Wanabikoze. Icyo nshaka Wabikoze. wamushimye. Twara uwawe, ntwara uwanjye. Twara uwanjye, ntwara uwawe. Wanjye afite abana babiri. Warashaje mwana. Njye wajya afite umwana umwe. Niba ashaje ujya gukora iki? Twara uwanjye, ntwara uwawe. Noneho rero mwana, reka nkwereke, sibyo? Iki? Aho naho abagabo, urumva, abagore ntabwo ari amatungo turi kugana, ahubwo sibyo, reka nkwereke akantu kazima. Oya, ndazi. Umva nyine. Nye banza ukambwire Umva nyine nkumve, wowe. banza ukambwire nkumve sha. Yagize amahirwe yawe, sibyo, nakwemera. Ntabwo nzongera kukubona iwanjye. Ubwo nawe nzagira iwanjye. Aha, ye, buri muntu agumana ibye. Gumana ibyawe, cyangwa se yagize amahirwe nakwemera. Ibyo nibyo nanze. Kandi ibyo nibyo nanze. Uragerageza amahirwe mu rugo rwanjye. Amahane. Uvunika nereka ntabwo ubizi. Nereka ntabyo uzi. Uragerageza amahirwe mu rugo rwanjye. Harimo gutwara uwanjye. Nimba umushimye umujyane. Nta kibazo. Ariko nanjye iwawe mujyane. Reka ngerageze nyine, ngerageze nakwemera. Uragerageza ibikize. Sawa. Kandi reka nkubwire mwana. Ibintu nyamara biteranya abagabo. Ariko turapfa ubusa. Abagabo mwiterura mukajya mu ngo z'abantu batabizi. Ariko niba wari iwanjye. Nari Ni aha, kimwe reka kimwe. nkubwire Wowe icyiza rero. nyangamugayo. Reka nkubwire Yego, icyiza rero. nyangamugayo we. Nyangamugayo. Yego, nyangamugayo Kandi sha we. ufite amahane wowe. Ariko se- Ufite amahane. Tubikore se? Ufite amahane. Tubikore. Ngaho reka twumvikane. Tubikore. Reka twumvikane. Reka buri muntu agumane uwe. Ugumane uwawe, wenda tujya tunasurana. Tujya tubanza tuvugane ku bintu bizwi. Tubyumvikane hano rero. Yego. Ntuzajya kubona iwanjye ntahari cyangwa utampamagaye. Yego, nanjye sinzigere nkusanga iwanjye ntari. Niyo ntiyagusanga cyangwa asanga ibyo niba wanamuhamagaye. Amaraso yawe sinzayabazwa. Nanjye nuko. Nimpagusanga sinzayabazwa. Ugumane uwawe, ngumane uwanjye. Tuzajya muri lodge. Muri lodge? Muri lodge. None niwawe nusanga iwawe uzanyica. Nusanga muri lodge n'uwawe ntacyo uzavuga. Oya. Tubireke rero. Ahubwo umva icyiza rero, sibyo? Reka twe gupfa ubusa. Abagore bose ni bamwe. Yego. Amushatse umukunze, reka kumuca inyuma. Nawe ushaka uwawe umukunze, reka kumuca inyuma. Gahunda ni ahubwo. Ibi bo tubijugunye cyangwa tubigendane? Oya, nabe gusa. None abikoresha iki? Ndabiha abana babanga imipira. Ngo nanjye ndabitwaye. Wowe urabikoresha iki? Njye nta bana mfite se?